kubita kuri ka ndimbi umugore arataka maze azana mazi kubita yego kubita igira bifite ubutumwa. Yo my people, bantu banje, nizere ko mumeze neza, nizere ko umunsi wanyu uri kugenda neza, nizere ko muri guhaha mukaronka, nizere ko kandi muri kubona ikintu cyiswe amafaranga. Nicyo kintu cya mbere muri ubu buzima abantu bose baba bifuza, abantu twese tuba twifuza. Nyuma y'ibyo tugashaka n'ibyishimo, tukaruhura ubwonko. Nyuma yo kuruhura ubwonko ugatuza ukamera neza. Nizere rero ko Imana y'amahoro ikomeje kubarinda mu bice mugiye murimo bigiye bitandukanye. Natwe turaho tumeze neza. Hanyuma rero baba diaspora bacu, baba nyarwanda bacu, abantu bose baba bari kumva ururimi rw'ikinyarwanda, turabasuhuje cyane. Nitwa Mupenzi Inayoberana, umusare mwiza, wa musare ubambutsa inyanja imwe nkabageza ku yindi amahoro, wa musare wanyu mukunda cyane, abantu mukomeje gukunda umuyoboro wacu w'Inayoberana Presents. Imana y'amahoro ibaha umugisha, turabakunda cyane. Arabura abantu bake cyane, arabura abantu bangahe? Reka turebe mbabwira ahantu tugeze. Tumaze kugira abasubscribers 936. Igihumbi cyaje, urabona ko biri kugenda bimera neza cyane. Igihumbi turaburaho abantu bakeya nka 60, nabo turabashugunyaho mu minota mike cyane. Hanyuma rero kwanza twigendere. Daire ekamera hanga uvuga ngo uwitwa Scovia araka video ke karimo gacicikana, mwese mwakabonye. Genda cyatangira mbananga ibintu bya copyright, ariko ka video mwakabonye cyangwa nanagaterekaho mukanya mukakareba. Scovia bamufasha arimo yibyinira rwose. AI ziba ziri mu kazi, arimo yibyinira aragitosa rwose. Yemumbaza icyari cyo ntago nyizi, ariko kapsa yabibonye aravuga ati uyu muntu ndamujyana muri RIB case. Ibyo yigize ndamujyana muri RIB. Kuko video ndaje ndeba uburyo nagashyiraho behind, nagashyira inyuma mukakareba. Hanyuma rero nyuma yuko ako ka video akarebye bati umuntu wamujyana muri RIB bakamunkurikiranira kumfata ari kambyinishya jewe. Noneho niyo ndirimbo ya G-Tough bita aragitosa. Reka tubivuge nyine muri iyo mvugo ko niko indirimbo yayise. Hanyuma Scovia yayigezeho bakimubwira izina aragitosa, byonyine akibyumva ati iryo zina ko numva byonyine ubwabyo rikanganye. Ndirimbo barayimwumvisha ko iyi ndirimbo nta video inafite. Kwanza kugeza ubu nta video ifite. Arayumva ati kubita kuri ka kandi ati umugore ye bawe. Nashakaga kuyibumvisha, ariko ndirimbo ndirimbo yabiciye ibintu kesh, ndirimbo imaze ukwezi kumwe konyine, ariko nta nubwo yarebwe cyane. Ubundi yakabaye ifite nka views nka miliyoni, ariko ubu tuvugana ifite views 470 n'abantu 76, 476. Ntago ari benshi cyane bitewe n'uburyo indirimbo yakozweho ama-challenge menshi, abantu bagayifavoriza, abantu bikundira ibishegu. Natwe wajya dukora ibishegu
mwajya mutureba cyane ariko kuko twebwe dukora utuntu twiza ntago nyine Tesi Scovia rero yageze kuri iyi ndirimbo aravuga ati rwose indirimbo bayisibe kuri channel bayikure kuri YouTube, indirimbo ubutumwa burimo rwose nta kintu buri kubakamo abanyarwanda, nta kintu abanyarwanda bari gukuramo, ahubwo aho kugira ngo bagikuremo irimo irigisha ibintu by'ubusambanyi, indirimbo bayisibeho bayikureho. Indirimbo indirimbo rero n'uwitwa Kenis nawe yayigezeho, si Mutesi Scovia gusa yayigezeho, aravuga ati sibi noneho nitubona abanyarwanda nka batanu barimo baduha indirimbo zimeze gutya, igihugu cyacu kirimo kirajya hehe? Igihugu cyacu ntibacyoreka. Kandi izi ndirimbo n'uvuga ngo abantu bazumva kenshi ni urubyiruko, kuko urubyiruko nibo ubusanga bahita basamira hejuru, kuko umuyoboro wa YouTube ni umuyoboro ukurikirwa cyane n'urubyiruko, bitajya agahita scrollinga. Kandi magambo ari muri indirimbo ateye ubwoba, abantu mutarayumva simbashishikarije kuyumva ngo nta butumwa bwiza burimo, ariko byibuze nk'aba Gens kuyu mujyama namukundaga, ariko natangira gukora ibi bintu byibuze yakoraga ibintu by'urwenya, bamutumira ku ma YouTube channel kumva ibintu avuga, ni ibidusetsa ni bitwetetininga twishima, ariko ibintu nyine atangiye kujya mu byo gukora indirimbo nk'izi, indirimbo z'ibishego, indirimbo ushakamo ijambo rizima karibura, ntabwo byavamo nyine. Nawe turamushyira mu gatebo ka babandi batunaniye, babandi banesa na ba beat kila badukubita indirimbo ukajya gushakamo ubutumwa, ukagira ngo ni baba mansuzi bo guturuka mu gihugu cya Uganda. Wapike bisa ntago ari byo, ntago ari ibintu tugomba gushyigikira. Aragitosa rero indirimbo ubu tuvugana rwose uko byagenda kose yo igomba kuva kuri nuzi, igomba kuva kuri kumuyoboro wa YouTube, kuko rwose abantu benshi ntago barimo babishyigikira. Indirimbo ikiza ntago abantu mwayikunze, bagomba ko ntago mwayirebye, ahubwo ama-challenge yayo, umwana w'umukobwa aragiye aragaramye afashe kamera atangiye gukora utuntu ati ibintu bya ntago ari ibintu twashyigikira kabisa. Jitafu official murabana kesha, abantu bakunda byacitse, abantu bakunda byacitse kesha. Reka mbyihorera ibyo naringiye kubashyiriraho, gambe mbyihoreye rwose ibya aragitosa. Hanyuma ariko arandi makuru mukwiye kumenya abantu by'umwihariko bari nko mu majyepfo, abantu muri mu bice bitandukanye byo mu majyepfo, muri guhera za Kamonyi kurinda mugeze za Nyaruguru, bikubitireho amakuru meza wamugomba kumenya, amakuru ajyanye n'umurenge Kagame Cup. Amakuru ajyanye n'umurenge Kagame Cup, wabwira uko imikino izagenda ikinwa. Icyo wamenya cya mbere ni uko imikino izakinirwa mu mazone. Wango gukinirwa mu mazone yovuga ngo uturere tugiye twegeranye ko bazatangira bakina kugira ngo borohereze ingendo. Hanyuma rero amakipe yo mu mazone azagenda tomborana, n'ugutomborana nyine. Ikindi wamenya, amarushanwa azagenda kinwa mu buryo bwa knockout, bagukubita bagutsinda ucaho. Nuko nama knockout nta bintu byo kuva byo gutinzamo wapi. Hanyuma rero imikino ikazatangira tariki 6
z'uku kwezi kwa gatatu turimo. Ubu turi tariki 3, hasigaye iminsi 3 imikino igatangira. Hanyuma rero imikino finali ikazakinwa tariki 13 z'uku kwezi kwa gatatu 2026. Ikindi wamenya rero aha niho biba bigoreye. Finali ku rwego, finali ku mazone azakinwa tariki 13 z'ukwezi kwa gatatu. Hanyuma finali noneho yo ku rwego rw'intara ikinwe tariki 22 z'ukwezi kwa gatatu. Hanyuma rero tombora, dore uko amakipe yatomboranye kugeza ubu ngubu. No vango tombora yabaye akarere ka Huye kazakina n'akarere ka Nyaruguru bakinire Inyange Ikibeho. Hanyuma akarere ka Huye, ubwo ikipe izaserukira akarere ka Huye ni ikipe y'umurenge wa Mbazi, umurenge wa Mbazi. Hanyuma Gisagara izakina na Nyamagabe bakinira Indora. Muri Gisagara Muhanga izakina na Kamonyi bakinire i Muhanga ku kibuga, ubwo ni stade ya Muhanga. Hanyuma Nyanza izakina na Ruhango bakinire mu karere ka Ruhango. Nuko nguko imikino ihagaze. Zimama kubise twa update twiza tuvuye mu bintu bijyanye na bya bishego twari turimo. Dushimira abayobozi bo mu karere bavuze ngo inayoberana we manura abwira abantu ibintu birimo bigenda bibera mu ntara yacu, cyane ko iyi aba ari imirenge iba izwi cyane. Hanyuma rero webwe mwari mukomeje kugenda mudukurikirana, by'umwihariko muri mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Amakuru tuba tubagezaho aba ari menshi cyane. Bantu muba mukurikiye inayoberana preset, tubashimire cyane kandi mukomeze kudukunda, mu sharinge, mu commenting. Bana y'amahoro ibeho umugisha, ibaha amafaranga ibaye kuronka. Nitwa Mupenzi Inayoberana, umusare